Ibyo nahise mumubwira karakazi mwagakoze gute manda ntandabuye nabonaga nyine biguye kugira ngo nkubwire nzabatereka byibuze tugiye ku gacape ariko umuntu yazanagura n'akantu nabirenze uri kubona na musista wireba cyane nyine ataza kubivumbuka mure wamubonye se musista rero niwe nakubwiraga mani musista niwe waguyemo naguyemo bya fo mani binseka ariko amafaranga nyine ubwo ndabyumva nyine ntago mani ari bya bindi byacu ukunda umbe gute ni amafaranga se mani ndamukunda nyine bya ndi ushakubita gutyo gusa eh wapi mani nyine tugakundana nyine mani byaba na ngombwa nkazana mutamumako uramuzi muraziranye mubona gutyo yikatisha muri karitsiye tu sinzi igipangu atahamo ariko nyine amahirwe nari ngize yo kumushahara kubonye agaze ubuzima nta nubwo uzi n'umuntu bari kumwe cyangwa umuntu ategereje urashaka guhita umufatirana kuri rwose rimwe mu buzima sibyo nimba ushaka gutereka umwana ukamubonye hari urumva ko nta nubwo uzi n'iwabo kwanza wigenda umwinjirire kwa kundi kw'abahungu sibyo umwereka kuryoshye sibyo umwiryeho nyine urabizi nabo bashiturwa na gutya nyine bro ntabwo biba byoroshye mani noneho wereka nkwereke uzirinde tuzana kuguriza nk'abahungu ushake nk'imwe cy'ibihumbi bitanu umushokane bwa mbere kuri deti azahita asara bro uje tugera ku ngingo niko biba bimeze mani utabirariyeho ntabwo wamutsindira nawe urabizi abagoye mani nanone ngo agasore katirari ntabwo karirongora ariko nanone uzabanze utazabanzamo umunwa n'amazuru mani abakobwa b'ikigihe ariko baragoye urabizi udafite gutya biba bigoye kandi hari igihe umwereka ko uryoshye rimwe ugahita gufata nk'umuntu uryoshye ugahita agwamo se nyine agwamo bwa mbere uko nyine wagiye umeze neza noneho ugahita ufata nk'umuntu uryoshye ukajya ubona araguhamagaye ngo bebe ngo ikinge imisatsi bikaba ibibazo wowe uzahita ukubita ubangura ibintu byo gukundana bireke kubita ubangura iyo umweretse ko uryoshye rimwe arasara ubundi ahita agusura utubangura agakomeza kandi ndabona ameze nk'umuntu nawe utari gutyo bigomba kuvamo mani mbese ntabwo ari gutyo nafashe sandara bro nari mfite inoti ya bitanu byonyine umusohokana bwa mbere bwa kabiri ese aza kunsura ndakubita birarangira njye rero sinshaka gukubita gusa ngo birangire reka nkubereke ndashaka umwana dukubite turunge iyo ukubise nibwo urukundo ruza wahita agukunda kugira agukunde utarakubita bigusaba kuba ufite amafaranga banza ukubite bro arahita agukunda urabizi nta n'amafaranga ugira nta kazi turabona n'iki kameze fureshi kubita arahita agukunda reka mufate turebe ibyo ari byo gerageza amahirwe bro ndaza kukurabura nyine ukuntu byagenze ari big man sasa wakinkumu ohamani meze neza ko meze nk'umuntu utegereje umuntu se hari umuntu aregereje ahubwo niwe yaba yatumye se kuza kundeba oya ngiye nanjye kukureba kuri gahunda zanjye tu none se ufite umwanya waneza nk'iminota nk'icumi iyo kugenda gute si iminota icumi yiki tukaganira nyine akubwira ikiri ku mutima wanjye ni iki kiri ku mutima wawe se ushaka kumbwira nyine ubundi se ariko mbanza imenye izina ryawe ubundi mbere ya byose ngiye banyita Badman nari nzi ko nzi oya si ibyo kukubona muri karitsiye ugenda nyine sinzi ngo utahehe ariko nyine turaturanye turi abaturanye okay njye nitwa kamiya kamiya nishimiye kumenyana nawe ashante none se kamiya hari ikintu maranye iminsi nyine ubwo watambukaga kuriya nyine umunsi wa mbere nkubona ntabwo nyine nabashije kubyiyumvisha naragenda aryama nkajya ntekereza gusa nakitekereza nkibonera ishusho yawe nagira ngo ngiye gusinzira nkahita mbona ishusho yawe ari wowe gusa nsigaye ndi umwamarayika mbonekera abantu se cyangwa ndi umuzimu mba naguteye mu nzozi no ntabwo ari umuzimu kuko mu ishusho mbonekeramo nyine umeze nka marayika umeze nka marayika murinzi wanjye wowe siko nsigaye ndenze nimba nsigaye mbonekera abantu cyakoze birandenze ego nk'uko nabikubwira umumarayika wanjye umurinzi kandi ariko ubundi hagati aho tureke n'ibyo tureke kujya mu bintu byinshi ikikugenza ni iki nk'uko uje umbwira ngo hari icyo ushaka kumbwira rasa ku ntego umbwira icyo nshakira oke tutavuze byinshi bana mungane sisita ibyo ndagukunda ego ko njye ntago
nkeneye umukunzi pe kubera iki se ngiye ntago ndi gukundana muri iyi minsi ako wanabitekerezaho wenda direct nguhaye igisubizo nta gahunda mfite yo gukundana hase byafata iki kugira ngo basi dukunda no way nta guca hirya no hino igisubizo naguhaye nicyo nta gahunda mfite yo gukundana nawe nta na gahunda mfite yo gukundana abaniga barambabaje ubu nta gahunda mfite rwose yo gukundana n'abahungu b'iki gihe nonese sister kubera iki uri kumva ko meze nk'abo batipe bandi genda kwizeza ko nazakubera nk'abo ngabo hajya ngo ni badman badman rero reka nkubwize ukuri nkukurire n'agahukunyo neje utazagaruka njyewe nta muhungu nkeneye mu buzima bwanjye nafashe icyemezo yuko ntazongera gukundana na rimwe urankunda nta kindi cyari kikuzanye ako mwabaye mute uburambonye mbona mu rukundo kuraro ndota ngo ndi umwamarayika nta kindi cyari kikuzanye umva mbabarira ahubwo genda nta mwanya ngufite basi se nago mu mwanya tukazasangira oya gendere nta kibazo rwose umuhungu mwiza ko azabitekerezaho abahungu b'iki gihe ibyo mwigize umuntu ategereje umbetse nze n'uyu ndamwerekana we gihe yampagarikirije aha uyu aba mbonye yaza akaraba mbonye urugikundiro wanje ashirire ibyo wamuhagarikirije tukababara ariko imana yaguhaye ubwiza kuko ndakureba nkabona yarakubumbye igifite icondo wansuhuza wewe ntaguhaye gusondetse icondo cyose yarakimaze yakigushizeho n'umpamvu ubona hari ubukobwa bwanyunyusutse ukuntu ariko wowe ireba igihe wamagaye ntwaye ko tugenda guhagarika mu muhanda ariko gahewe niko gutwara igikamyo cyako mu rugo wenyine oya gera kuva nagera nayo ibonaga musa nta none ifaranga afite nta n'umukobwa wamwanga ari byane bifite amabuno byane bigenda byakubita gutya musini mia amusini mia umusabo ngabo ntago bajya bamuhusha kibazo cya musa ariko mani ni cyo yabonye amafaranga yikaca abahungu akajya kuyamera mu badadase none wumva ukuntu nari ngiye kuvuga nari ngiye kuvuga ati abahungu b'inzobe sinjya mbizera none nawe ndamenya turabizera abahungu bafite ubwanwa sinjya mbizera ubwo ufite buke musa rero kumufite arahengabanya imitwe tugurira akuzi ko ubwanwa bwa musa uzi ko ari umunyarwanda none se papa hasa ko nta vibe afite Nutishimye bigenze bituko hari ikintu nyetse mane. Arwaye inzoka se akakanye. Nimugoro wako arashyushye. Akabasha konje. Subona wa musista mane tuye hano hirya muri karitsiye. Wow undi cyane. Umwe kowe n'abakobwa. W'imibiri yombi mane. Uramu tipe warabizi uramu kubera twari turi kumwe mane. Nese bwo bigenze gute? Sakomeje ko ibyo nakubwiye wabyapuritse neza. Birariye se. Mane nabikoze ariko mane byanze umusista yanjye be bro. Umva ko yagigiye mane aragukebera neza neza onda namubwira mane no se baby wazaritse tukanasangira akose mane tukajya nk'ahantu hameze fresh kuko buretse gatunye afite ikibazo ukuntu nakubwiwe ibintu ugenda wa aplika nyine kwa kundi ugenda wamwiriyeho mwereka kuryoshye ukamuteye tugira ngo ukubite ubangura nibyo wakoze se cyabagiye uzazana ibintu by'amapenzi ahita akuraburiza wakubise ubanguraza wabona yazanye amapenzi ntabwo mbibwiwe amuza nawe amapenzi mpamvu udafite amafaranga bigaragara suni kano kanigasubiza ibyako kagenda karata ngo yengo ni impfubyi ngo n'unyangandari ibyo bintu dore n'ukuntu ajameze uko ajameze burane ko yagiye uwo ari kugenda kuriya nakubwiye mpamvu mbibwiwe wakatira wagiye kuriya bro uzi gukunda umukobwa akagukatira se ako kanya akinkatira nawe singera mu rugo njya mu bwiherero mpamvu ibaze ko bro nahise ndwara diyare mpamvu diyare kubera kugukatira kubera kumukatira oya ngiye icyo nibaza diyare y'urukundo ifite ni ubururu ni icyatsi ni umukanya nibyo oya sasa kuvuga diyare bisanzwe se njya muri wese uyu bintu nakoze mpamvu ahubwo ndo urafashwe se biragarutse umuvandimwe ariko shereka mwiza ukuri reka mwiza ukuri kiro niyimba urukundo rudutsindagira mu bibazo
Je ne sais pas si tu es un homme. Mani mujye bumenye ubwenge mani mase nkatwe tudafite imbaraga zo gukubita ubu tuzabyinzaga ambara ufite zo kubita bro azo kurumva ako baba kubita ikina amavi ni inkonje ni cyana wakino ni boro z'abakata ni sirenge nyine kwa kundi uko bavuga ati kwisanyura nasubira byumva kwisanyura ni rogo kubita ni kwa kundi ugahonda ayizo mbaraga ntazo mfite n'uzo gutwara imodoka ntazo mfite ngo ndagira zo gukomeza n'ugutereka akantu gutya ugenda wenyegeza wenyegeza cyane n'igitangaza nakora urarira uko ukaje kuna ntago biri gutanga igisubizo kuranumva ninjewe ibintu byose ni wowe wabikoze nje takitu nakoza kidasanzwe ahubwo wowe wagiye mu bintu utazi Nabizi arubwo sanze. Umugiki. Arubwo sanze hapfundiki. Ko wenta kintu ntakoze. Amapensi nazanye nakuruye byanze. Nashizemo nitoki zose, nashizeho namenye kuragira ngo mbigenze. Eh? Hari kintu ntakoze? Hari kintu wabonye n'imbaraga canje ntakoresheje? None uratanga iyo urasamya nugiye kunteza abaturanye. Iyi nzu bazi yuko haza amabayumbe tugasenga tugasoka ko kugira usoka kuvuza impundu usotse wama wabira ukagwezeho reka nkubwire ngo tuze reka ngene ndee bari abahungu bacukura imisarane ko bamenyereye gukurura ibintu mu myobo bashobora kumfasha nawe ibintu byo kurira ngo ubuzima ubuno njutse ino byose ariko reba ukuntu nyigaritse maze kugeza muranumvira ko ziba abantu batanumva ko hano bazi ko nsenga ziba gukuki kintu nsende ko nabona abantu bavuga ubu sindabwira mu rugo ngo kikoko uko muraseka mwebwe vipi mani twirabaye Ibiki? Kuba gucyo bro. Mani ntago muri kureba. Uba iki se? Mani, kamezemo. Agaki se? Agaki. Naga gihezemo mani agaki. Uko unagiraga mani ngiye kugira mbona biragize mani kamwera. Uko ibyo bintu byagaga avuga ni iki? Eh? Karagiza karagata. Uko namwe muri bakuru ko munagira ngo mbivuge gute. Kuse rasa kurego. Ikintu gamani, wowe tubwira ibibaye tugutabaye mani. Iki kibazo mfite ni iki? Uri muri kagagagaga ni iki? Karagize gato. Ikibazo gize tugutabaye birangiye. Ko reka mvuge nsize impumu. Niko ndababwira ngo byabaye kamwezemo. Ngo kagize gute kamwezemo. Nagashingura cumu se nagaki. Wakinwe harukuntu ukora none nange nigeze gukora nge karaza kifatiramo hano kari zinga se kakikanyaga wakinwe oya ntubanurira yana rakoze karaza kazanga none ntsoje nkuye mu ndebye ndakabura ngaho uzubwa nkibubwira ngo ndakabuze urumbwire ariko wakinwe no muniga ashobora kuba ari seri kamuhezemo nagakinwe none se nagakingirizo turagendera dushaka ibintu by'amapensi cyangwa igiti yo tubikure Hansi twabikuramo gute kundi tugende tugerageze ufite igiti yo ufite pensi tujye kubitira karanga turakoresha gati agatoki agatoki turagwa ni impoki zose nyine kwinjiramo gakuru undi se abantu nabo babyazi nk'abakoresha yo ariko twari ko babigenza tujye kure cyo nazanye tunenge muza mu ndebe uko byanze ko ngo bro mungire inama ariko reka nkubaze wa musore ugira inama iyi imbaraga wakoresheje utsindagiramo bari nazo mbaraga gukoresha ugakuramo kandi uko waryohe ujye wumva ko nyuma y'uburyohe hazamo n'agahinda turi kumvikana inama se iki urata ari kubabara uramuzi umva mbabwire mwa basore uyu mukobwa niho kibakwiye bavuze nshaka bisa none nanjye ndabyemeye mukobwa wowe ikisubuye Moko ni wowe cyangwa ndi kurota
ko nawe muraziranye sha. Uyu mukobwa sakundana n'abahungu. Uwo se nawe waragize uretse uretse nibarise. Nawe waragize biragira ukugira biranga. Ko nashizeho n'amapensi byanze. Uyu mukobwa ngiye twihuriye ambira ko nta muhungu numwe agishaka mu buzima bwe. Uyu se ni umukobwa cyangwa nyirakuru. None ni wowe byabayeho. Ese ubundi bya birakureba. Wewe kureba. Urabizi uwo mwagize bwa mbere ngo ukankuriremo ndakangenda ego gakora ukonga yangatiye ngere ego komana nubundi wigizanyira amataza atandaraza kugasoze ese ubundi ngo kaguhezemo uri mu biki genda wicere mwibase karavamo ese ubundi wihereye ukanyara gutya nyina ukanyarira rimwe nyine ni ngufu zihagije ntago kavamo eh ntago kavamo ntago gasunika ngo kagende hasoni wewe muraza kutesha umutwana babazanye koma uzi n'ikindi ugakuze mamenyo cyangwa imigeri cyangwa ingume ariko kavemo ntabwo bino twabyemera nanga pamurekemo yapfa yewe man cyokoza nge narumiwe uyu musista mukanya umuhungu aramuteresa rakatira neza neza ariko nawe banakubwiye ibintu n'ukagenda tere byukora ngo wajyanya amapenzi raje amara kubisekana hezemo nge nani nama namugere ukuntu kavamo bro wahubwo fata wig ikindi gihe ntuzongere kuzana ibyo bintu by'amapenzi uje kubita birangire tanzomvira inama yawe bro ngaho mufashe dore nyine nubundi nuwanyu mwese mugakuremo nge nago mpa nimeke mbagira inama nago mpa so soft imbaraga se imbaraga ndazifite ariko nawe nufite imbaraga ndazifite wowe nambaraga ufite mwana ntago nazi mureke duhuhe mu kanwa karatungukira hasi ibyo bintu byo murimo muragenda ariko ubutaha utaha bro uragakoresheje gahezemo ubutaha uzaje ugira bigiriraho ngaho wenda ntago bizajya hazamo ibintu byo guheramo ko mu bantu bose baje hano musa niwe uha ufite ubwenge ko akantu uvuze naranje nagatekerejeho ariko umutwe umwuka w'umwe nkumva ngiye gusara niyo mpamvu tugiye kugenda kwa kazungu tukamutira ipompo noneho tukayizana bamutamika mu kanwa tukamata umuhaga garamaga turumbuka buriya mwese nabarebye ndabitegereza mbabona ni imitwe ngira ngo imitwe yanyu iratekereza kumbi imitwe yanyu niyo kogosha gusa nta kimitwe yanyu bafasha muceceke ngiye reka mbabwire reka mpamagare inzobere sha mwene nasanze ubwenge bwanyu ari hafi ya nabwo mfasha nk'umuvandimwe nabaje kubaho mfite ubwenge bakatiye reka turebe cyo koze urukundo rurakora allo umva dusange hano kwa muturanye handi ruguru rekomuniga bakatiye ndangije itekereje eh hamwe harimo insina banguka mani wihuta dore birihutirwa turavuze nduru birata yari uko dutabare nakubwiye ngo urabize nyine ni wo nzobe sawa sawa ko gutakundana ko ukurarira amarira yawe ureze oya muceceke hagiye kuza inzobe gahita bikemura byose ko tuza ngo tuza nanje ari gantago nakwangaga nanje nayirutse nambaye mbana kurikiza inama ngiye mbana kugira ngo se dore ni ya nzobere nawe iyo byaje mu butabazi nzobere inzobe sha barabikimwe uyu arambino kigukomera biro zizakoze iki kono ziyambaye busa no karambaye busa ibibazo bya hanga hareka ndabizi kuranje ari byo nako ubyanze bikunze ko bimeze gutyo bavutse mu kibazo nako wamwishyuye nanone wowe amwiza ibibazo birenze kimwe y'abantu babiri batatu nako wishyuye wewe umwize nanje natangiye nambaye nje gutangana naye nambaye ngiye gusoza nsanga nambaye ubusa kibazo kimeze gifite sinzi umuntu wahanya ngo kibazo ukuntu kimeze barata ukuntu byagenze sinzi uyu mukobwa we twigeze twahura oya singa ibyo guhura ndavuga ikibazo kira ndashaka ikibazo kira ibyo ngo mwahuye cyangwa se ngo mwarahuye ikibazo kimeze gite mu nyamagara cyakomeye uyu mutipe yamwunyuguje hasigaramo ka kantu nyine iyo bari kunyuguza ka kandi nyine se bagiye umwamana waretse kunjirije amagakingirizo agakingirizo kamuhezemo niko kanze kumuvugaga none se byagenze kujya kukigo kibazo mufite angaha kamuhezemo turashaka kambasobanurira ukuntu bigenda ubundi rero mureke mbabwire mwabasore mwe nemwe baje sibyo ubundi ikintu bita agakingirizo watuje ibyo nese uri kuba barasicetse ubu rero mararira muzi ngo arimo arababara wapi ntabwo ari kubabara tuza uwo murambe kandi basobanurije dore ubundi ikintu cyitwa agakingirizo mwese mwihutira gukora udukingirizo ko ntabwo muzi ngo gakoreshwa gate sibyo ni muzi ngo gakoreshwa gihe ki ni muzi ngo iyo karangije gukoreshwa akajya hehe ibyo byose ntabwo mbizi ubundi rero ikintu bita gukoresha agakingirizo wenda ubutaha nzazana
ifasha nyigisho bwo n'inkoresho y'igite nyine zazihari ku kigo cy'urubyiruko baduha nyine tugira tukigishirizaho bo ubundi mbere na mbere kashyira ndasobanure neza mbere na mbere ubundi sibyo iyo giye kugura gakingizura bizi kubanza ukareba igiye kakorewe warangiza ukakanda ukumva niba karimo iki umwuka sibyo ngaho ibaze ngo ni yabirebyeho cyo kibazo cya kabiri ihute cya kabiri agakingirizo sibyo ukambara mu gihe igikoresho cyageze gute cyafashe murego kigende kugira ngo rero kamuheremo uyu kuntu biba byagenze aba yagakoresheje nabi mbese no kuvuga ngo ubu ngubu igikoresho cy'ishusho afata umurego sibyo yego ya gera igihe cy'umusozo wa filime muri bwo murabyumva filime yayisoza the band agiye gupfa the band yamaze no gupfa eh ukaba wamwe nagakuremo yatakuye muri akakubiza gahatiriza ko kamuvamo kobera ko cyagitsina nabo kiba kigifite iki zambaraga kwa murego twavugaga kagira gute kagira gute nibwo bavuga ngo kamuhezemo ariko binayo ni bisambye genda kwikuriramo nayo genda kwikuriramo ndaga ibintu birenze ukuntu wabanje genda kwikuriramo rero Muzi ngo ni ibintu birenze se ngo nukuze ngo rushaka iturashingwa iki n'isura yarari mu makeke ubuje n'umuje mureba abakobwa ibyo nabwira ngo umuhungu wawe ndakwemeye nange gutira ipipe cyiki reka nari kumusatura yo kwica umuntu se nari kumubanya nje umuntu kavuyemo nibyangu ugahamagaza aya ngo kavuyemo niko kavuyemo oya bwino tu kavuyemo Ntubyemerewe. Urase umugore wawe nago mwubatse sibyo? Utarajya murenge mu. Nabasore ni mwifata. Ni mutifata. Ufite ibibazo. Kamerewe ni ifata. Icya kabiri. Ahangaha harimo uburwayi bwishye. Murabizi ibintu? Sida irimo naci ibintu mwabahungu mwe. Namwe mwaba mukobwa ubwira abagenzi bawe. Nongira mu rubyiruko. Sibyo? Wenda amahirwe. Wenda bona amahirwe mwagi wenda mwakoresheje agakingiza. Ariko nago twizeye kuko akoreshejwe neza kubera iki bitewe n'ibyo byose maragize. Nika no kuvuga ngo umite mujya kwa muganga sibyo? Babapime barebe uko muhagaze mu gutangira imiti hakiri kare mutazarwa la virus terasi. Mugire vuba. Bye ngo miro ndadagira. Ubundi urabano yari muzima. Kandi muzima. Ahubwo wowe urarurokotse mu ngo. Urarurokotse kwa ruzonye. Cyane aho ubundi wagira ngo warumaze icyumweru upfuye.